umuntu uri igiti uri inyamaswa uri iki baba ari Kiriro. Ni inshuti ya papa. Ubwo nyine hari ibintu papa yamaye ngo mushyire. Ngezeyo ndabimuha. Ndangije nyine ngiye gutaha arambuza ngo nindeke abanze nzimanire. Nuko. Humura, ihangane. Sibyo. ndetse arakurinda no kuba wasama inda utateganyije. Nyuma y'ibyo kandi numara kubonana na muganga ndaguhuza n'abandi bakozi ba Isange One Stop Center muganire baragufasha kumenya igikwiye kuko ihohoterwa wakorewe ryakwangije no mu mutwe. Ahubwo reka tugende tujye kubonana n'abandi bari bugufashe. Yese, wowe uraba wicaye hariya. Niko serivisi za hano zimenyereye. Nicaye. Nyuma yo guhabwa ibiyobyabwenge. Umara nkubwiye ikibazo bakira ntabwo bikomeza kuza. Umara natwe turi abaganga nta kibi turi bugukorere.
tujye kugufasha ku buryo bwihuse kugira ngo dukurinde ubuzima bwawe butarangirika. Tujye kugufasha tugukorere ibizamini, turagukorera ikizamini cy'inkari, turagufatira ikizamini cy'amaraso, turagufatira ikizamini cyo mu myanya ndangagitsina kugira ngo turebe ko nta masohoro yasigayemo. Turaguha n'imiti kurinda gusama imburagihe nikuza kwandura indwara zidakira. Kanya urabyemeye? Nta kibazo muka. Ujya ku gitanda tugusuzume. Ariko hagati aho ntidusigira n'umwanda wawe imbere kugira ngo tukomeze dukusanye ibintu bimwe. Hari ikibazo? Ikibazo? Ndabamare ubona ko dokiteri nawe ari umumama humura nta kintu Kanya uri umwe mu bantu benshi twakira bahuye n'ihungabana ndetse n'ihohoterwa bakorewe. Gerageza n'uheranwe n'agahinda nyuma y'ibibazo byose ubuzima urakomeza. Tuzakuba hafi mu buvuzi hamwe na bamwe dukorana harimo abanyamategeko n'umukozi wa RIB. Abo bazakuba hafi bazagufasha kugira ngo ukomeze ukurikiranwe ubone ubutabera. Ndagushimiye uburyo wanganirije ukambwira ubuzima bwawe bwo kuva mu bwana n'ihohoterwa mwagiye mugira wowe na mama wawe mu gihe papa wawe amafaranga yajyanaga mu kunywa inzoga bikakuviramo kudakomeza amashuri, none bikaba bigeze aho umwe mu nshuti z'umuryango agusambanye. Ni nabyo rero namufataga nka papa wanjye kubera ko nyine nakuze iwacu papa na mama bamwita ko ari umunywanyi wabo. Ababyeyi b'iki gihe bose siko ari beza, bihangana. Hanyuma tesino za mutakaze zakomeza kube bugufiya kuko ni inshuti nziza kandi n'umwe mu bakangurambaga babihuguriwe. Ndagushimiye ko wampaye umwanya wawe ukaza tukaganira. Ntupfukira n'ihohoterwa wagiriwe kuko hari benshi wafashije. Nibyo gusa nyine sinabura kuwushimira ko kuva nagera hano nashimye uburyo nakiriwe pe byantunguye. Gusa ariko ndacyafite impungenge, sinzi uko nashobora gusubira mu nzira hari abantu bazi ibintu byambayeho. Ndi gutekereza ukuntu bamfata noneho papa banza zananyica. Kanya niyo yaba ari papa wawe, igihugu cyacu cy'u Rwanda amategeko kirayubahiriza, twabafata n'amategeko akabahana. Hari icyumba waba uruhukiyemo mu gihe hari abakomeje kugushyiraho itotezwa bagakurikiranwa n'amategeko bakaba babihanirwa. Tuzagusura, tuzakuba hafi
ndetse tuzagira n'umugore turi ubuzima ubayeho hari benshi nawe uzafasha nk'uko tesi nawe yagufashije amarembo arakinguwe hano muri Isange One Stop Center Kanya biragaragara ko naho uterwa ryo ku mubiri wakorewe ku mubiri wawe wose umeze neza ariko wasambanyijwe yakwangirije n'ubusugi hari n'amasohoro yagusigayemo muri hangane wajakiri kare y'amasaha 72 Se tu cargo a mi hotel, guarico,